Haleluya, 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 ndabaramukije bene data bakundwa mu mwami wacu Yesu Kristo. Ndabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe. Ndi Bibiane, Imana ishimwe. Umuntu wagira ubuntu na Yesu Kristo, ndamushima ndamuhimbaza ko yantoranyije mu magana menshi abanyabyaha ntakwiriye kubw'ubuntu bwe gusa, akampa agakiza ke. Kandi si uku kama gusa, yampaye imbaraga ampa ubutumwa bwo kugenda nkavuga inkuru nziza, nkabwira abantu ko Yesu akiza, nkabwira abantu ko akiza ibyaha, nkabwira abantu yuko Yesu Kristo ari we nzira yonyine ijyana mu bugingo, izindi zose ntaho zakugeza. Icyakora hari umugani ujya uvuga, nimba ari umugani niba ari iki, ngo inzira zose zigera i Roma ariko inzira igera mu ijuru ni imwe yonyine. Haleluya! Inzira igera mu ijuru ni imwe yonyine, naho za nzira zindi zose ngo inzira zose ngo zigera i Roma ntabwo ari njye wabivuze, ariko Yesu Kristo we ni inzira imwe igeza mu bugingo. Mu bugingo ho ni inzira imwe igerayo. Iyo nzira imwe rero ni Kristo Yesu. Haleluya! Kristo Yesu umwana w'Imana niwe nzira, ukuri n'ubugingo. Nta ugera kwa data atamujyanye Yesu Kristo, kugira ngo akugeze mu bugingo buhoraho, kugira ngo akugeze mu ijuru, aho twese dusiganirwa kujya, aho twifuza kuzaba mu munezero udashira. Birasaba kubanza kumwakira. Dore kandi ahagaze ku rugi arakomanga, niwumva ijwi rye ugakingura, azaza iwawe asangire nawe. Uwabonye Yesu rero aba yabonye byose. Yesu mu kiganza cye harimo byose dukeneye: amahoro, umunezero, urukundo, byose biri muri Yesu Kristo. Yesu Kristo rero niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo. Nimureke tumwakire kandi mureke tumukunde, kuko kumukunda ni ukumwigiraho. Niwe wadukunze mbere, natwe rero urukundo yadukunze, aradusaba ko dukundana ubwacu, tukamukunda tukagera naho twakwitangira bagenzi bacu. Yesu Kristo yaravuze ngo mukundane nk'uko nabakunze. Yesu yadukunze urukundo rwa rundi ruhara ubuzima, rwa rundi rusiga byose. Haleluya! Nawe Yesu aragusaba kugira urukundo rusiga byose, rusiga umugabo, rusiga abana, rusiga ubutunzi, rusiga akazi keza, rusiga inshuti nziza, rusiga idini ryiza, rusiga abavandimwe beza. Ibyo byose ukaba witeguye kubihara, rusiga n'umubiri wawe. Nta nshuti yawe kurusha wowe ubwawe. Ariko Yesu Kristo aradusaba kwiyanga. Haleluya! Kwiyanga, utari wageraho kwiyanga, biragoye yuko wavuga yuko uzinjira mu bwami bw'ijuru. Yesu Kristo rero icyo akora cya mbere ni ukuza kamere zacu akazica, tukaba abantu bashya. Kandi nibyo koko, ibya kera byose birashira. Mvuze ko gukunda Yesu Kristo ari ugusiga byose, ibyo wakundaga bindi byose, ibyarindamu yawe byose, ukaba witeguye ko byaguhindukira igihombo kubwo gukurikira Yesu Kristo. Rero bagiye bababeshya ko gukurikira Yesu Kristo ari umunyenga, icyo ushatse cyose akiguha. Oya! Icyo ushatse cyose ntabwo Yesu Kristo ariko akiguha, kuko twebwe muri kamere yacu tugira ibyifuzo bibi. Ariko Yesu Kristo we adutoranyiriza ikidukwiye n'icyo aduhereza, kandi kimuhangayikishije. Ntabwo ari ubuzima, ntabwo ari iyi poshete y'umwuka w'Imana uri muri twe, ahubwo ikimuhangayikishije Yesu Kristo n'ubugingo, nibwo yapfuye, nibwo yameneye amaraso. Naho uyu mubiri ni ikava rinze ubugingo buri mu imbere. Ubwo rero nibwo Kristo yapfiriye, umuntu w'imbere niwe Yesu Kristo yapfiriye, kandi azabaho iteka ryose. Nimunyemerere dusenge Imana.
Data mwiza ushobora byose, urera urakiranuka, uri Imana nyamana, uri Imana isumba izindi mana zose, ni wowe mugenga wa byose, ni wowe muremyi wa byose, sinabona uko nguhimbaza, sinabona uko nkuvuga, urarenze, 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 sinabona ururimi naguhimbazamo, sinabona icyo nakora ngo nkwereke urukundo udukunda, sinabona, sinabona, sinabona icyo mvuga, gusa uhabwe ikuzo, wowe urondora imitima, uhabwe icyubahiro, urabizi neza uburyo umutima wanjye uguciriye bugufi, urabizi neza uburyo umutima wanjye uhinda umushyitsi imbere yawe, urabizi neza uburyo nkupfukamiye, urabizi neza uburyo nguhaye icyubahiro cyose, ngwino wururuke ndakwinginze, uzubane nanjye, uzuture muri njye, ngukinguriye umutima, kuko uwukunda ngo ni umukene, haleluya, ari kuhindishwa umushyitsi n'ijambo ryawe, hanyuma umutima we akawuguha ngo ube ubuturo bwawe, guhaye umutima wanjye witeka ngo ube ubuturo bwawe, uwugenge, uwutegeke, untunganye rwose mu izina rya Yesu Kristo, kubwo kwizera amaraso ye, kuko namenye neza ntashidikanya ko nta yindi nzira utwashyiriweho yo kugera mu bugingo buhoraho usibye Yesu Kristo. Rero ndakwinginze mwami Yesu, kugira ngo unyeze untunganye, untunganye rwose, kandi umpe imbaraga z'umwuka wawe wera, uzinyuzuze, ndakwinginze, njyewe ntacyo nashobora, nshobozwa byose nawe Kristo, umpa imbaraga, uko niko nsenge yabera bose, uko niko nsenge abana bawe batataniye hirya no hino, kugira ngo bumve ijwi ryawe rihamagara ngo bwoko bwanjye, bwoko bwanjye, abana bawe batataniye mu mahanga yose, icyamu ukabateraniriza hamwe, ukababera umushumba, kuko ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe n'ukuri n'ubugingo, niryo ryivugiye ngo abashumba mbanyaze intama, ngiye kuziragirira njye ubwanjye. Yesu umushumba mwiza, koranyiriza hamwe abana bawe, bavana aho batataniye, ubateranirize hamwe, ubabere umushumba mwiza, ubabere umushumba witangiriza aragiye. Yesu mwiza, tubyambaje mu izina ryawe Yesu, amen. Rero nje kubaganiriza, nje kubaganiriza, igihe dufite ni gitoya, ni gito, reka tugikoreshe neza, reka italanto twahawe tuyikoreshe neza, reka twe kuyitaba ahubwo tuyibyazemo izindi nyinshi. Hahandi nyiri italanto naza azatubwira ati nuko mugaragu mwiza, wabaye indahemuka muri bike, ngiye kugushinga ibirenze. Icyampa buri wese italanto yahawe akayibyaza umusaruro. Benshi barazitabye, benshi mwatabye italanto mwahawe, ariko Imana ibababarire, uyu munsi mbasabiye imbabazi, Imana ibababarire kubwo gutaba impano mwahawe, ntimube muri kuzikoresha, kandi igihe kiri gushira, igihe kiri kwiruka, igihe kiri kwiruka, tugiye kugera aho umuntu atazabasha gukora, aho uzifuza gukora umurimo Imana yaguhamagariye bitagishoboka, icyo gihe uzagira umubabaro n'amarira menshi. Ndakwinginze, kora bigishoboka, kora icyo wahamagariwe gukora bigishoboka, mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye kuganira rero ku ijambo rivuga ngo impamvu itorero rya Kristo rikura mu gihe cy'ibigeragezo n'akarengane. Wari ubizi ku itorero rya Kristo rikura mu gihe cy'ibigeragezo n'akarengane? Yego, nuko bimeze. Rero ndabashimiye mwebwe mwese muri hano kuri Bibiane TV. Murabizi neza ko wahageze adatahamara amasa, murabizi neza ko umwuka w'Imana ari aha hantu, murabizi neza ko tutavuga twitumirije, ahubwo turavuga dutumirijwe n'umwuka wera, n'umwuka wera udukoreramo, niwe udukoresha ibimubona. Rero umwuka wera arambwira kubahumuriza, kubabwira ngo mwitegure, mwitegure kwakira
umwuka wera, imbaraga nshya. Nimwitegure kwakira imbaraga nshya. Uyu munsi wa none itorero rya Kristo rimeze nk'iridahari. Kubera iki ridahari? Kubera iki ridahari? Ariko nubwo mutaribona, ha, nubwo mutaribona, ndababwiza ukuri, ibihumbi birindwi bitigeze bipfukamira bayari birahari. Cyama nawe ukaba urimo kandi ukabuhamanya n'umutima wawe kuri muri ibyo bihumbi birindwi bitigeze bipfukamira bayari. Icyama ukaba uri mu bihumbi birindwi bitapfukamiye bayari. Abo ngabo nibo bagiye gusukirwa imbaraga nshya, bakora umurimo ku buryo budasanzwe, bakora umurimo ku buryo butigeze bubaho, banyaga abantu Satani yagize imbata imyaka n'imyaka ku buryo butigeze bubaho. Satani yafashe bugwate abantu abambika umwambaro wo kwitwa abakristo, barawambara baraberwa, iryo kote bararyikingiriza rirababera, ariko imbere reka ne kuvuga ibihari imbere, muri wowe unkurikiye, isuzume neza, nibyo koko warabatishwe, ujya gusenga buri munsi, ujya mu materaniro buri munsi, ariko ibiri muri wowe urabizi neza ibyari byo. Imitekerereze yawe ipfuye urayizi, ibikorwa byawe urabizi, kandi ubiziranyeho n'umutimanama wawe, nta wundi ubizi. Hari ibyo wahishe, wakoreye mu rwihisho, uratwikira. Ijambo ry'Imana rirakuziye, rirakubwiye ngo ntaho wakwikinga, ijisho ry'Uwiteka ryamuri se hahandi hose wafunze hakaba hari umwijima, ijisho ry'Uwiteka rirahamuritse, ibizira wahatindikiye bigombe bisohoke muri uwo mutima wawe mu izina rya Yesu Kristo. Itorero rya Kristo rigiye kujya habona, rigiye kujya ku mugaragaro. Ureke uruhurirane, ureke ikigare cy'abantu bambaye umwambaro w'ubukristo batarigeze bamenya Kristo na rimwe. Birababaje. Imana yambwiye kenshi kuza kubabwira ngo buri wese asubize amaso y'inyuma, abanze yitegereze ku itangira rye, abanze yitegereze niba yarahuye n'umwami Yesu, abanze yitegereze niba hari umurimo Yesu yakoze muri we, abanze yitegereze amenye neza niba abarirwa mu ntama za Yesu Kristo. Nagira ngo nkubwire ngo intama za Yesu Kristo arazizi, nazo zikamumenya, kandi zinjiye mu rugo rw'intama, zinjiriye mu irembo ry'intama ariwe Yesu Kristo. Yesu Kristo we rembo ry'intama, abinjiye muri we bose, abo ngabo bezwa ibyaha byabo byose akabivanaho rwose. Kubw'ubuntu icyo dusabwa gusa ni ukwizera amaraso ya Yesu. Umwuka wera rero niko kazi ke, niwe uza katwemeza iby'ibyaha byacu, tukabona ntaho tuva ntaho tujya, tugahagarara, tukitekerezaho, tukayoboza inzira, kuko tuba tumaze kumenya ko twayobye igihe kirekire. Inzira nta yindi, yewe wayobye,
inzira nta yindi ni Yesu Kristo, akakweza, akagutunganya, kandi kumuhitamo n'ukuzinukwa. Ntabwo Yesu ajya abangikanywa, hoya hoya, yo Yesu ntabangikanywa. Kumukurikira bisaba kumaramaza, kumukurikira bisaba kumesa kamwe. Ubutumwa bwaratambutse igihe kirekire, buvuga ngo uwera niyere, ariko ngo uwanduye nawe ngo nakomeze yandure. Uwera niyere, uwera niyere, uwera niyere, uwera niyere. Uwanduye nawe yandure. Igihe cyo kwiyoberanya kirarangiye. Igihe cyo kwiyoberanya gishyizweho iherezo, bene data. Igihe mwiyoberanyirije kirahagije. Ubu noneho kwiyoberanya bishyizweho iherezo. Kwiyoberanya bishyizweho iherezo. Ibije gutandukanya intama n'ihene biraje. Uwo mwambaro mwitwikiriye igihe kirekire ubavuyeho, uvuyeho rwose, kuko buri wese agiye kumesa kamwe agaragaza uruhande agomba guherera. Rero abera b'Imana isumba byose, nimunyemerere mwumve icyo mbabwira, kandi ndakibabwira atari njye, n'umwuka w'Imana uvugira muri njye. Ndababwiye ndanguruye ngo ni igihe cyo kujya mu cyumba cyo hejuru, ni igihe cyo guhungira mu cyumba cyo hejuru. Ariko ntago mwahungira mu cyumba cyo hejuru, nta cyabahungabanyije. Ibyo kubahungabanya biraje, kandi ni byinshi, bigiye gutuma muhunga, mwinyegeze, mwihishe, mwifungirane, mwifungiranire mu cyumba cyo hejuru, muhategerereze ibyasezeranijwe. Ariko ni igihe cyo kujya mu cyumba cyo hejuru, mukahategerereza ibyasezeranijwe, ari we Mwuka Wera, ari zo mbaraga nshya. Ibije kubatera ubwoba rero biraje. Ibiterabwoba by'amoko yose biraje. Ibiteramubwoba by'amoko yose bibagezeho. Nta handi ho guhungira hahari. Ni ukujya kwifungira na buri wese. Buri wese akagira hajya kwifungiranira, agahura na Yesu, akagira ibyo asiga inyuma, akagira ibyo atera umugongo, agafata urugendo kandi akarufata yiyemeje, akajya gutegereza imbaraga nshya. Imbaraga nshya zo gukoresha umurimo uheruka. Kandi benshi bagiye kubohokera muri izo mbaraga tuzaba tumaze guhabwa. Ibitangaza by'amoko yose bitigeze kubaho bigiye gukoreka kubwo kwakira imbaraga nshya. Gukora kw'Imana kuraje kwigaragaza. Satani yaraganje, ariko gukora kw'Imana kuraje kumuhangamure. Kuraje kumwambura abo yafashe bugwate bose, arabarekura mu izina rya Yesu Kristo. Abo yambitse ikote ry'umwambaro w'ubukristo, akababeshya ko kwambara uwo mwambaro ari byo bihesha agakiza. Turaje tubamwambure mu izina rya Yesu Kristo. Umuntu yambara umwambaro wa Kristo uhuje n'ibimuri mu imbere. Imana yarambwiye ngo abariraga, yewe uzi ko waririye umurimo wa Kristo, yewe uzi ko wigeze kuririra itorero bitewe n'ibizira ubona by'abiyitirira umurimo w'Imana. Imana yarambwiye ngo abariraga mwese ngo mwihanagure ngo ije kubyikorera. Kandi koko ije kubyikorera, hari ibyo ije kunyeganyeza. Imana yacu hari ibyo inyeganyeje. Imana yacu hari ibyo inyeganyeje. Irabinyeganyeje, irabinyeganyeje. Intebe zimwe irazinyeganyeje. Ibyari bizicayeho byose biranyeganyeze. Abari bazicayeho baraguye. Abari bazicayeho baraguye. Abari bazicayeho bazivuyeho. Intebe zisigaye ziri vide. Hari ibyo Imana inyeganyeje. Hari ibyo Imana inyeganyeje. Intebe zibambuye ku manywa izuba riva.
ariko hari n'abandi imana izanye, hari ab'imana izanye bamaze igihe ku ikosi, hari ab'imana izanye bamaze igihe batozwa, imana yarabatoranije ibatoreza iyo mu rwiherero irabahisha, hari abizanye bagiye kwicara muri izo ntebe mwari mwicayemo mwishushanya mwiyoberanya, igihe cyo kuyoberanya kirarangiye. Niyo mpamvu Imana ibahananuye kuri izo ntebe ikabizanya abandi bo kubasimbura. Igihe cyo gusimbura cyageze, igihe cyo gusimbuza cyageze. Imana rero ntabwo yasimbuza hatari icyo yakoze, ariko iragikoze. Imana hari ikikoze, Imana hari ikikoze, iragikora iti. Ni ngombwa yuko Imana igomba gutambuka. Imana igiye gutambuka, ubwayo izabyikorera. Sinje kubabwira uburyo izatambukamo, ariko Imana iratambutse. Vuba bidatinze Imana iratambutse. Yemwe mwiziritse ku Uwiteka, yemwe bera bisumba byose, Imana igiye gutambuka, igenzura bakwiye kwakira imbaraga nshya, igenzura bakwiye kwakira umwuka wera akabasendera, kugira ngo babone uko bajya guhangana n'urugamba ruheruka. Satani amaze igihe apanga imigambi yarenda kuyigeza ku iherezo, ariko nk'uko bubatse umunara wa Babeli, Imana ibonye bagiye kuyigeraho, kubwo gushyira hamwe kwabo, kubwo guhuza umugambi, yaraje itatanya indimi zabo. Uyu munsi wa none Imana itatanije indimi, Imana iratatanije kugira ngo abantu bakwire mu isi yose. Ndibuka intumwa nazo zigeze i Yerusalemu zishima kuhaguma, Imana ibateza akarengane k'itorero kabakwiza imishwaro, uko biruka bahunga niko bajyanaga ubutumwa bwiza. Uyu munsi wa none rero ubutumwa bwiza bw'umwimerere bugomba kuvugwa, ari uko habayeho akanyafu, ari uko habayeho akarengane, ari uko habayeho ibigerageza itorero, ku buryo uhamya Yesu koko aba bihamya bimuvuye ku mutima, atari wa mwambaro gusa, abambaye umwambaro gusa baraje bawiyambura izuba riva. Umwambaro w'ubukristo ugiye gusigarana n'abakristo by'ukuri, ugiye gusigarana n'abakristo by'ukuri bemeye kumesa kamwe, bemeye guhara byose. Abo ngabo nibo bagiye kwakira imbaraga nshya. Akarengane, ibitotezo, kwicwa, kumena amaraso y'abera, gufungwa, ibyo ni byo bikuza itorero. Mwibitinya, mwikwibaza ngo bizagenda bite? Nta yindi nzira ihari. Yesu yahuye nabyo, yaratubanjirije, tugomba kumukurikira. Intumwa zaramukurikiye, zahuye n'akaga, natwe nitumukurikira ntabwo tuzakomerwa amashyi nk'uko mbibona hirya hino kubitirira umurimo w'Imana. Oya, ayo batakomeye umwami wawe ntagari we bazayakomera. Itegure rero, igihe cyo guhamya umwami Yesu twemeye kirageze, igihe cyo gusukura ukwizera kwacu kirageze, kandi nta kindi gisukura ukwizera kwacu usibye umuriro w'ibigeragezo n'amagorwa anyuranye. Tugasukurwa koko, ubundi tugahabwa imbaraga nshya, imbaraga zirya izindi. Imbaraga ntago zizakirwa n'uwo ari we wese, n'uwagize kugambirira akavuga ati Imana yanjye ibasha kunkiza, ariko nawe itankiza
ngo wabatinyutse ibyago byose ngo naza kurikira umwami Yesu, ariko uru rugendo n'urw'abatinyutse byose ibyago byose, ntagarurwa abanyabwoba. Hoya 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 hoya, ntagarurwa babagarira yose. Hoya hoya hoya, n'urw'abandi bameshe kamwe bagafata uruhande, nimba bahisemo inzira yo kwera bakera, bakavuga ukuri kutavangiye, badafite ntiteranya muri bo. Hoya, ijambo ry'Imana nibyo, ni inkota irakomeretsa ariko ikomora. Abantu rero baratinya kuvuga iryo jambo ry'ukuri, iryo jambo ribaga imitima, rigashishimura imitima, rikayishwanyaguza kugira ngo Uwiteka yongere ayireme areme bundi bushya. Nagira ngo mbabwire ngo iyi mbuto idahuguse ntibasha kwera izindi mbuto, irahuguta igapfa ikabona kongera kumera, nibwo yera imbuto nyinshi, nibwo irumbuka imbuto nyinshi. None abakristo b'uyu munsi ntibashaka gupfa, ntibashaka gupfa bakomeze bashinze amajosi, ntibashaka gupfa kuri kamere, ntibashaka gupfa ku cyubahiro, ntibashaka gupfa Yesu we, ntibashaka gupfa. Nyamara iyi mbuto idahuguse ngo ijye mu gitaka ibore, ntishobora kwera imbuto nyinshi. None murashaka kwera imbuto, murashaka kubarirwa mu itorero rya Kristo, mwaranze gupfa, ntago bishoboka. Nimwitegure rero, ndabatera ishyaka, nimugambirire kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami, nk'uko Sadoka na Meshaki na Abedenego bagambiriye kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Kugambirira nicyo kibanza, imbaraga zikaza nyuma, kandi Imana ibasha kubakiza nk'uko yakijije Sadoka mu itanura ry'umuriro, ariko bari babanje kumaramaza, nk'uko yakije Daniyeli mu rwobo rw'intare, ariko bari babanje kumaramaza. Uyu munsi wa none igishushanyo cyamaze kuremwa, ninde uri bwange kucyubararira? Kandi itegeko ryatanzwe kutacyubararira wese ari bwicwe, ari bujugunywe mu itanura ry'umuriro, ari bugaburirwe inyamaswa z'inkazi, ari buhure n'akaga gakomeye ntabasha kuvuga. Nimugire kugambirira kwiza, kugambirira kutiyanduza, uko byagenda kose mwemere kuyoborwa n'Umwuka Wera, nawe kuko azaza abayobore. Haleluya. Mbere y'akarengane rero, ariko si ubundi nababwira ngo akarengane kazanwa n'iki? Akarengane kazanwa no kuvuga ukuri kutavangiye, mu gihe isi idashaka kumva ibyo, no kuvuga ijambo ry'inyundo rimenagura mu gihe isi itarishaka, no kuvuga ijambo ry'ukuri ry'inkota mu gihe isi idashaka kuryumva, mu gihe isi yatanze umurongo w'imyigishirize, mu gihe isi yatanze umurongo ntarengwa mwivugabutumwa, mu gihe isi yavuze ko nawe ugomba kwataka imyizerere y'undi, mu gihe isi yatanze umurongo ntarengwa wo kuvugiramo ubutumwa, wowe uravuga ubutumwa ukurikije umurongo isi yashyizeho, cyangwa uravuga ubutumwa ukurikije icy'Imana ikubwira kuvuga? Aho rero niho ruzingiye. Urahitamo kumvira Imana kuruta byose, cyangwa se kumvira abantu? Icyakora intumwa zo zaravuze ngo birakwiye ko twumvira Imana kuruta abantu. Iki ni cyagiye tugezemo rero, tugeze mu mayirabi, buri wese arasabwa guhitamo kumvira Imana cyangwa kumvira abantu. Ho, akarengane ngiki kikazana? Kuvuga ijambo ry'ukuri, ugahamya Yesu Kristo, ugahamya ijambo rye ari ryo ribohora, ijambo rye ari ryo nyundo imenagura isenya ibihome bya Satani. Iryo jambo nurivuga uzahura n'akarengane, uzangwa, uzatukwa, uzatotezwa, ariko umenye ko abakubanjirije ari icyo baziraga.
guhamya Yesu Kristo. None uyu munsi wa none isi ya none yamaze gukora amasezerano ko Yesu Kristo agomba kuva mu byo bigisha, ko Yesu Kristo atari we nzira ukuri n'ubugingo, ko Yesu Kristo atashobora gutuma abantu bibumbira hamwe, ko Yesu Kristo agomba gujugunywa kure, ko Yesu Kristo agomba ibidutanya bimushingiyeho bigomba kwigizwayo tukimika ibiduhuza. Uwamenye Yesu azemera kumushyira hasi, azemera kumusuzugura. Aho niho ruzingiye, ngo aho niho kwihangana kwabera kuri. Nimukomere rero mushikame, mbibabwiye mbere y'igi, mbibateguje kare, bitarana rushya biza, ko akarengane ariko gasukura itorero, akarengane niko kagura itorero, kuko intumwa zigeze mu bwami bw'abami bw'Abaroma zaratotejwe, n'abazikurikiye baratotezwa, ariko uko babicaga niko barushagaho kwiyongera, bakiyongera mu bwiza, bakiyongera no mu bwinshi. Haleluya. Hanyuma Satani mu buryarya bwayo ahitamo, kuko yabonaga nta nyungu ari kuvana muri ibyo, barabica ariko amaraso yabo akabifumbire ku bandi benshi. Ahitamo noneho inzira itugejeje ahantu uyu munsi wo kubica bahagaze, akabambika igikote, akabambika ikote ryitwa umukristo. Buri wese akakubwira ngo ndi umukristo, aho kuba umukristo byagiye bikaba umuderi, bikaba umwambaro mwiza abantu bambara bakaberwa, ariko imbere uhisha ibizira byinshi. Uyu munsi wa none tugomba gusubira ku itorero rya mbere uko ryari ribayeho, ngo bazereraga mu bihuru, mu bihanamanga, mu mavumo, ariko uko babahiga babica bakarushaho kwaguka, abo ubutumwa bwiza bukarushaho kugera kuri benshi. None uyu munsi wa none nk'uko umwami w'abami w'Abaroma Konstantin yabataruye akababumbira hamwe, niko uyu munsi wa none akajagari kari gukurwaho kugira ngo tubumbirwe hamwe. Umwami w'abami amaze kubabumbira hamwe, Konstantin amaze kubatarura mu bihuru, yababumbiye hamwe, arangije abaha umurongo bagomba kugenderaho. Uyu munsi wa none hirya no hino ku isi abakristo bari kubumbirwa hamwe kugira ngo bahabwe umurongo bagomba kugenderaho, bahuje ibiganza n'abagenga b'iyi si kugira ngo babahe umurongo batagomba kurenga mu kuvuga ubutumwa kwabo, kuko barabizi neza ko Yesu yaduhaye inshingano yo kwamamaza ubutumwa bwiza mu mahanga yose. None Satani mu buryarya bukomeye yabashyiriyeho umurongo ntarengwa wo kuvuga ubutumwa, nk'ahariwe wabatumye, nk'ahariwe wabahaye uwo murimo. Ariko uwaduhaye umurimo turamuzi, n'umurongo yaduhaye kugenderamo turawuzi, ntabwo tuzemera kugenda uko Uwiteka adashaka ko tugenda muri iri vugabutumwa twahamagariwe. Abemera rero kugenda muri uwo murongo bazaba amahoro, abazanyuranya n'uwo murongo bazahura n'akaga, ariko nibemera guhara amagara yabo, ayo magara yabo azabohoza bera benshi batataniye muri Babuloni. Nihagira bemera guhamya Yesu, amaraso yabo, imibabaro yabo agenda ibohoza bera benshi batataniye muri Babuloni, kuko ijambo niryo rivuga ngo bwoko bwanjye nimuhunge muve muri Babuloni. Imana irabizi ko hari abana bayo batataniye muri Babuloni, ariko ijwi ntirisiba guhamagara ngo bwoko bwanjye nimuhunge muve muri Babuloni, mwe gukomeza gufatanya n'ibizira byayo, mwe gukomeza
ikomeza kugotomera ku nzoga zayo, arizo nyigisho z'ibinyoma. Nimuhunge, ndetse mwamaze no kurya byinshi, nimwihangane mubiruke, ndabinginze ngo mwihangane muruke uburozi bwa Babuloni, inzoga za Babuloni, ariryo ruba ry'ubusambanyi bwayo byamaze kubuzuramo. Nimuruke, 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 nibiba ngombwa mwihage. Nimuhunge, nimuhunge, kandi muyisigire ibyayo byose. Mwuka wera arabuzuza inyigisho nzima, mwuka wera arabuzuza ibishya, ibya kera bya Babuloni biraba bishize. Rero narinje kubabwira ngo mwitegure, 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 mwigire kugambirira kwiza, muvuge ko mutaziyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Mugambirire neza, mugire kugambirira kwiza. Imana y'amahoro izabaha imbaraga, nimuhumure, izabaha imbaraga, izabasukira imbaraga. Ububyutse ntibushobora kubaho akarengane kadahari, kuko akarengane niko gasukura kwizera kwacu, niko kereka Satani ko turi abahamya nyabo ba Yesu Kristo. Kuko intwaro y'iterabwoba ariyo ntwaro ya nyuma afite akoresha. Iyo abonye iyo ntwaro nta kidutwaye, kugeza ku mwuka wacu wa nyuma abona ko yaruhiye ubusa akamwara. Ninde witeguye kumwaza Satani? Dufashijwe n'imbaraga z'umwuka wera, ko twebwe ntacyo twakwishoboza. Icyampa nkabona abantu benshi baza bakifatanya nkanjye, tukifatanya mu kugambirira kwiza, ko tutaziyanduza naho byadusaba guharamagara, ko tutaziyanduza. Ndahamagara, ndahamagara, ndahamagara ngo muze. Twitaba ijwi ry'umwungeri rirahamagara ngo intama, Imana Uwiteka ushobora byose, intama zazambuye abashumba agiye kuziragirira. Ariko ikibabaje, ikibabaje, intama z'Uwiteka zibagiwe ijwi ry'umwungeri mwiza, zirarorongotana zikurikira amajwi y'abashumba babi, babandi b'abanyazi, babandi bakorera ibihembo. Intama zibagiwe ijwi ry'umwungeri mwiza, ziri gukurikira ijwi ry'aba abashumba gito binjiye mu rwuri rw'intama, bataruhije binjira mu irembo ry'intama, ahubwo buriye buriye inkike bagwa mu ntama. Niyo mpamvu bazishimuta, niyo mpamvu bazibaga, niyo mpamvu izavunitse batazitayeho, kandi n'iyisegije barahunga, ntabwo barwana n'isega, barayireka ikirara mu ntama ikazishwanyaguza. Mbega kaga! Ijwi ry'Uwiteka rirahamagara ngo ntama zanjye, ntama zanjye, nimusohoke, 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 muze, nimuze mbiragirire ubwanjye. Haleluya! Imana y'amahoro ibaha umugisha, mwebwe mwumvishe irarika, mukaba mwumvishe uko Uwiteka ahamagara. Nimuze muteranirizwe hamwe n'abandi bahisemo kumaramaza bagakurikira Yesu Kristo. Mugende muhurire mu cyumba cyo hejuru, murindire ibyasezeranijwe, mwitunganye, mwiboneze, mwihane ku gatona kanini, ubundi imbaraga z'umwuka wera ziraje, ziza dufasha guhamya, zadufasha gukora ibitangaza. Yesu yadusezeranyije ko tuzakora n'ibirenze ibyo yakoze. Ibyo nibyo bimenyetso bizagendana n'abizera. Bazarambika ibiganza ku barwayi bakire, bazakandagira inzoka na sikorupiyo, bazavuga mu ndimi nshya, bazirukana Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Tuzakora n'ibirenze ibyo Yesu Kristo yakoze, kuko ni isezerano yadusezeranyije, kandi ntajya abeshya iyo avuze arasohoza. Icyama mukumva ibyo mvuga, sinjye ubivuga, n'ijwi ry'umwungeri rihamagara, riri kubereka aho mujya guteranira kugira ngo murindire ibyasezeranijwe. Ndabakunda cyane, ndabakunda cyane, ndabasengera kugira ngo Imana ibazibura amatwi, ibahumura amaso mu izina rya Yesu Kristo.
wagira icyifuzo, wagira igitekerezo, wakwifuza ko dusengana, wakwifuza kwakira umwami Yesu, nabigufasha. Nimero yanjye ni 0788 54 4 12 10. Ndabakunda, bye bye.